Yavuye ku ikosi aza kureba ababyeyi bari kumwe n'undi musirikare w'inshuti ye. Baje baganira baseka bicariye ku mafarashi meza cyane yari arimo ibara ry'umukara. Rwari urugendo rurerure cyane kuko amasaha hafi ane ari gushira muri urwo rugendo. Nasefu yazaga abwira Bertane ukuntu akumbuye se, nyina na mushiki we Taviya. Iwabo hari haruguru y'umuhanda, hepfo y'uwo muhanda hakaba hari ahantu hameze nko mu busitani kubera ko batahahingaga hatema ibiti bike ariko bifite amashami maremare n'amababi menshi. Kugira ngo umuntu ahagere yabanzaga kuzamukaho gato, noneho akagera mu muhanda utambika cyane, hirya gato rero hakaba iwabo. Ubwo bo baje bazamuka ku gahanda, Nasefu amubwira ati nitugera ahantu hepfo y'umuhanda hameze nk'ahari ubusitani urebe haraguru niho iwacu, turahita tuzamuka. Bakirenga ku kazamuka yaramweretse ati ni hariya. Bertane ati bwa busitani se wambwiraga ni ubuhe? Uzi ko waje umbeshya ngo hari ubusitani nkemera, ariko ndemera mbubonye. Nasefu ati sinakubwiye ko biri mu ruhande rwo hepfo, riba hari imbere. Yiboneraga ari ibyo biti birebire gusa bihari bifite amababi meza, nabona ubwo busitani. Aramubwira ati dukomeze tugende tubanze tuhagere. Bakomeje kuza atangira kubona ahantu kuko hari hameze nk'ubusitani. Hari hicayemo umukobwa wigunze yashyize umutwe ku mavi. Nasefu yikanze amubwira Bertane turiya ni Taviya. Ni Taviya nukuri. Ubuse ari gukora iki hariya? Mu munota umwe gusa bari bamaze gutegana nawe, bareba hepfo aho umukobwa yari yicaye nawe areba hepfo. Nasefu arahamagara ati Taviya si wowe? Taviya yarihindukiye abona ari musaza ugarutse yambaye imyenda ya gisirikare yuzuye. We n'uwo musore bari bagarukanye bari bambaye ingofero za gisirikare zo mu bwami bwari bwarigaruriye ubwabo, bambaye imyenda ya gisirikare yari ifite icyuma gikingira ibituza, bambaye inkweto zikomeye zari zifite ibyuma bizamuye ku mirundi, inyuma hahambiye utugozi, bambaye n'amakanzu ya gisirikare. Yaje yiruka ngo amuhobere ari nako bava ku mafarashi. Bagaragaraga nk'abasirikare bakomeye. Umusaza wari waragiye ari umuntu usanzwe, yaragarutse n'umusirikare wazamutse mu ntera. Yaje yiruka ageze imbere yaraturika ararira amuhobera cyane arira. Bertane yagize ngo ari kubonekerwa. Yaramubonye agira ngo ni bamwe mu bamarayika babonekeraga abantu. Yari mwiza cyane ku buryo umuntu atabivugisha umunwa ngo bisobanuke. Ishusho yarimbaga mu bitekerezo y'ubwiza budasanzwe bw'umukobwa cyangwa abantu yarotaga mu nzozi bafite ubwiza utabwira undi ngo abwiyumvishe, niwe yarabubonanye. Mu by'ukuri nubwo bwose Taviya yarize ntiyararijwe n'amarangamutima y'ibyishimo yuko ari yongeye kubonana na musaza we gusa, ahubwo yari afite akandi gahinda kihishe. Bertane yahise abitahura. Niyumvishaga ikintu cyabaza uwo mukobwa mwiza cyane bene ako kageni. Yumvaga nubwo yaramubonye bwa mbere yatanga ubuzima bwe akamurinda gukubitwa urushyi rumwe gusa. Mu mutima arivugishije ati aho kugira ngo uyu mukobwa mwiza bene aka kageni bamukubite banyica, byaba binganya agaciro. Nasefu na mushiki we Taviya bamaze umwanya bahoberana. Nasefu amureba mu maso, nawe ubona burya urukumbuzi atari rwo ruri kumuriza rwonyine. Yabonye agahinda kenshi mu maso ye. Yamusabye kumubwira ikibazo kindi afite, abura ahera araturika ararira. Bertane we yari yatwawe, ubwenge bwe buri mu yindi si idasanzwe, aho yibonaga ari kumwe na Taviya bakundana. Yahise yibaraguza ati uyu ni mushiki wawe Taviya? Nasefu ati niwe, n'uyu nakubwiraga, kandi uri kumbaza ibyo uzi, aje dusanga nabikubwira. Bertane yibwiraga ko Taviya agiye kumusuhuza ntiyabikora. Nasefu aramubwira ati suhuza inshuti yanjye Bertane. Taviya yakomeje kubyanga yiruka agana hirya. Nasefu yasize Bertane aho akurikira mushiki we, bageze hirya aramubaza ati mbere na mbere kuki wanze gusuhuza inshuti yanjye ikomeye? Nawe n'ikiniga cyinshi ati sinasuhuza uriya musirikare w'umubanzi wacu, uriya musirikare wo mu bwami bwatwigaruriye, badukoreye ibikorwa byinshi bibi kandi baracyakomeje kubikora. Sinamusuhuza, bene wabo nibo baguze mama, bene wabo nibo bagize data kuri akaba agiye gupfa, ni umwicanyi. Nasefu nawe ndi kukureba nka kwanga, wabaye nkabo, ndandakwanze wambaye nk'umusirikare wamennye data gatoza. Yongeye kwiruka, musaza bamwiruka inyuma aramufata, turi kwiruka ugiye he? Taviya, ni wowe wenyine nkunda ku isi hose, uri mushiki wanjye, ni wowe wenyine tuvukana, ni wowe wenyine twonse ibere rimwe. Nagiye mu gisirikare nshaka kukurinda, mbabarira ntunsige, mbabarira unsobanurire ibyo uri kuvuga. Wowe mama data nshaka kubarinda agahinda kose mwari kuzaterwa n'ubu bwami bwatwigaruriye. Nagiye mu gisirikare cyabo ku bwacu, ku bwawe, ku bwa mama, ku bwa data, ku bw'ishema n'igitinyiro cy'umuryango. Sinifuza ko umwe muri mwe hagati yawe na mama yagurishwa. Sinshaka ko data arwara umutima kubera kubabura. Ndagukunda mwana wa mama, wimpunga ndi musaza wawe. Umukobwa yicaye hasi mu byatsi. Nasefu nawe aricara mupfukama imbere. Mushiki we ahita amuhobera cyane arira. Ibyo byose Bertane yabireberaga hirya. Yumvaga yasimbuka akabaza ikijya mbere, ariko nk'umusirikare ahagarara hamwe nk'uko Bucuti yarabimusabye. We yarakomeje kwiremamo ishusho y'urukundo rwe na Taviya uko yabimeze, ari no kwishyira mu mwanya wa Nasefu akavuga ati wangira nka musaza we. Yajya babara nkamuhoza amubwira amagambo meza, mwibutsa ko ari mwiza kandi ko mukunda kurusha umubiri n'ubugingo byanjye.
Tavi yakomeje kurira ahobera musaza we bidasanzwe aramukomeza ati kuki wansize ukaba unsanze mama yaragiye data nawe agiye gupfa ndi kwibaza uko ngiye kubaho njyenyine muri iyi si bikandiye umutima kuko nawe uje kudusura ntuje kubana natwe ese niyahore mbasi mbwira ko utazongera kunsiga mbwira ko utazongera kujya mu gisirikare iyo myenda yikuremo uyijugunye cyangwa uyihuriye mwanzi wacu muzanye yishyira bicanyi bagenzi be ese kuki wongeye kuba igisekera mwanzi ukagendana n'uwo mu gihugu cy'abicanyi ese koko ushaka kubarwanirira na Sefu yabuze ahera agacururutse mushiki we yabonaga ko afite ihungabana rikomeye amagambo yavugaga yarakomeye icyo yamusabaga cyo nticyari no gushoboka yari yishimiye kuba umusirikare kuko yari afite n'agapeti gakomeye ntiyari gukoramo iyo myenda yari yarakobokeye ntiyari kureka igisirikare kandi ntiyari kwanga Beritani gukora amukundaga we ntiyamufataga nk'umwanzi ahubwo yamufataga nk'inshuti ikomeye cyane yigeze mu buzima bwe kugira ngo byorohe yakomeje kumubwira ko amukunda yakomeje kumubwira ati ndagukunda buri kanya Tavi yaratuza na Sefu iramubajije ati byagenze bite umukobwa ati mama baramutwaye kandi ntibazamugarura abamujyanye bamukorera ibyamfura mbi bamutesha agaciro gakwiriye umubyeyi baramuguze uretse ko ariwe wigurishije ngo atwitangire data yashatse kubyanga bamukubita umuhini w'icumu mu gatuza baracyacira amaraso yarongeye ararira na Sefu nk'umusirikare ntiyahita yagaragasa aratumvise neza icyakora umutima wari hafi kujya mu kanwa yumvaga ugiye kumusohokamo kuko nyina byarumvikanaga ko yaguzwe kandi akagurwa na bamwe mu bagabo baguraga abagore babajyanye kubishimishirizaho yabajije mushiki we ati mama baramutwaye yatwawe n'abandi Tavi tukigenda imisoro bariyongereye hashize amezi 4 data afatwa n'uburwayi guca inshuro biramunanira inzara yaratwishe twenda gupfa tukajya tuburara uyu munsi ejo tukabwirirwa tukarya rimwe na rimwe mu mezi 3 yakurikiyeho ni mama wenyine wacaga inshuro ariko kwishyura imisoro kuvuza data no kutwitaho birushaho kumugora yabonye tugiye gupfa twese akora ikintu gikomeye atatubwiye yagiye kureba umutambyi amusaba ko yashaka umuntu wizeye wamugura akajya kumubera umukozi amafaranga bamuguza akatubeshaho umutambyi yabiganirijeho umusirikare waguraga abagore akabakoresha mu mirima ye yifuza ko nibura na mama bamugura akaba ari hajya uwo musirikare yemeye ko azaza kumureba akatwishyura amafaranga hashize iminsi 2 mu rugo haje abasirikare bo mu yindi fasi bari kumwe n'umukuru wabo nawe wari wambaye nkawe hamwe n'uwo wundi umutambyi yari yaravuganye nawe aho kugira ngo umusirikare w'intaba ari umugora mujyane mu mirima ye yatumyeho uwo w'inshuti ye ngo azamwigurire kuko yari yaragwije abakozi bakoraga mu mirima ye uwo mugabo w'umujenerali yavuze ko azanye amafaranga yo kugura mama data utaruzi amakuru y'uko mama ariwe wagiye kubyisabira yaraje atera hejuru avuga ko umugore watagurishwa akibivuga mama yatwigeje ku ruhande arabidusobanurira data yaramubwiye ati wigenda ninjye uri bujyeyo mama ati ko urwaye utarakira neza urumva wajyayo ugakora iki yanze kumwumva ajya imbere y'umujenerali aramubwira ati mwijyana n'umugore wanjye naba ari njye mutwara njye kubabera umucakara uwo mujenerali yamukubise inkoni mu gatuza agwa hasi njya kumukurura ndi kumwe na mama tumwigeza ku ruhande mama yasabye imbabazi ati ninjye mutwara mwinyicira umugabo ninjye wabatumyeho umujenerali yanyitegereje cyane arambwira ati ngwino wakira amafaranga yari yamaye maze aravuga ati nuko twubashye umusirikare waturangiye umugore wo kugura twagatwaye uyu mukobwa kuko niwe mwiza ariko na nyina aracyari muto bigaragara nimara kumwondora azashimisha abasore banjye mu gihe kinini numvise ko bazajya bamusambanya nditangane mu mbabarire bari njye mugora mama mumureke mu bari njye mutwara bashatse kubyemera mama aritambika ati niyo wahisemo ko mungura mwitwara umukobwa wanjye ndabingenze wa musirikare umutambyi rero aravuganye nawe yabwiye umujenerali ati uyu mukobwa mureke n'ijye uzamugura umujenerali yamusezeyeho we n'abantu be basubirayo bakigenda uwo wundi yarasigaye abwira data ati amafaranga turayagabana kuko ni menshi kandi n'igihe wabarangiye umukiriya data yashatse gutera hejuru ngo umugore batwaye n'uwe umusirikare ahita amutera umugeri mu gatuza atangira gucira amaraso afata amafaranga akuramo menshi amusigeramo duke aho amariye kugenda amafaranga make badusigiye data yatangiye kuyivuzamo kwishyura imisoro no kuyaryamo ubu hashize ibyumweru 12 amafaranga yose twarayamaze data arabura amasaha make agapfa ndi kwibaza aho ndibwerekeze nkahabura agahinda kanyiguye nza kuba nicaye muri ibi byatsi ntekereza uburyo bwiza nakoresha niyahura nyuma yo kuba data agiye gupfa mama baramutwaye nawe warigiriye mu gisirikare ukana burundu kuko njye sinakwemera kugurwa n'abagabo bazahora banyishimishaho nka mama watwitangiye nawe ntuhari wibereye umusirikare na Sefu wabaye kandi arakaye yaramubwiye ati uramenye ntiwongere kwikoma Beritani no kumurakarira ni wenyine ushobora gukiza data niba atarashiramo umwuka
Tavi ati nta garuriro, sinizeye ko yakira, namusize arembye cyane, inzara ni yose, ntacyo mwakora agakire. Na Sefu ati tugende tujye mu rugo. Yasabye Beritani ko bihuta bakajya gutabara se, bamugezeho basanga ari gucira amaraso kandi afite intege nke cyane. Beritani yamubajije ku muvuzi wo hafi wavuraga abasirikare bo mu bwami bwabo kwa Beritani wabaga muri icyo gihugu, na Sefu arahamurangira. Kubera ko yari umusirikare wo muri icyo gihugu cyari cyarigaruriye icyabo, kubona ubuvuzi bwihuse byari kumworohera. Na Sefu kuko ari umusirikare ukomeye byari kuba byoroshye ko abandi basirikare bo muri ako gace bamwubaha. Gusa Beritani niwe wari ugiye kumwivuriza. Babanje kongorerana umwanya munini, Beritani yihuse cyane ashyira umusaza ku ifarashi, abwira na Sefu ati sigara wita kuri mushiki wawe. Tavi yarasakuje ati data umujyanye he? Beritani ati mukobwa mwiza, humura se ari wowe muzima. Mujyanye ku muvuzi wo muri aka gace kanyu, niwe uri bumuhe imiti yo gukoresha. Tavi ati muratwanga muvura bene wanyu gusa, iyo miti ntibayiguha kuri data atari mwene wanyu. Na Sefu yasigaye amubwira ati bivuge mu magambo, Beritani si nkabo, data ntibakwanga kumuvura kandi ajyanywe na Beritani wo mu basirikare bigaruriye ubwami bwacu. Bubahwa cyane ahantu hose urabizi, ntawe wabasuzugura, nubwo mu bwoko bwacu badusuzugura cyane bakadufata nk'abadafite agaciro, uwo hagati yabo warubahana. Tuza data ari bube muzima. Na Sefu yasigaye ababaye, mushiki we arira, bongera kuganira ku cyatumye ajya mu gisirikare. Intego ye yo kujya mu gisirikare ntiyari igezweho neza kuko yarasanze nyina baramuguze se ari gucira amaraso ari hafi gupfa. Nawe yumvise yakuramo iyo myenda akayijugunya, ariko nanone nuko wari umwanzuro mwiza kuko ashoboraga kwifashisha imbaraga za gisirikare yari afite akongera iz'umusirikare yungutse nk'inshuti ariwe Beritani, wenda bagatabara nyina wari waragurishijwe ku basirikare b'abahemu baguraga abagore bo muri ubwo bwami bakajya kubishimishirizaho amanywa nijoro kandi ari benshi. Ubundi mu cyo twakwita akarere k'ibihugu bari batuyemo kari karimo ubwami bwinshi butandukanye, buri gihugu gifite umwami wacyo n'amategeko yacyo. Ubwami bwari hagati muri bwo bwari bugari, bufite abasirikare benshi, bufite intwaro nyinshi cyane kandi bizwi ko abasirikare babwo bahugurwa ku rwego rwo hejuru. Hari umwaka wageze abasore bose bo muri ubwo bwami bashishikarizwa kuba abasirikare, abenshi bababo. Umunsi ku wundi umwami wabwo Kovani warotaga kuzaba umwami w'abami yakoreshaga amagare mashya y'intambara, agakomeza gukoresha intwaro zirimo amacumu, imyambi, imiheto n'inkota zikomeye zikozwe mu byuma aho kuba mu muringa. Yamaze nk'imyaka 5 yitegura urugamba mu ibanga. Arangije kwitegura yagiye gutera ubwami bwo mu majyaruguru, abufata mu cyumweru kimwe gusa. Umujyi w'ubwo bwami yawutwikanye n'umwami wabwo, umwamikazi n'ibikomangoma. We yashakaga ubutaka ntiyifuzaga abaturage, nawe yabiciye kubamara, atoranyamo aba basore abongera mu gisirikare cye, abagira abo kugashya bagatwara amato y'intambara. Ntiyatuje yahise ajya mu majyepfo, ubwami bwahita bwigarurira, atwika umujyi, umwami n'umwamikazi. Yakomeje gutera n'ubundi bwami arabwigarurira, ariko asigaza bumwe gusa bwari mu burasirazuba. Ubwo bwami bwari buyobowe na Rivati, akaba yari inshuti ye kuva kera. Icyakora kuko yari afite inyota yo kuba umwami w'abami, yamutumyeho intumwa ati sinshaka kukurimbura, ishyire mu maboko yanjye wemere kunkorera. Rivati nta kuzuyaza yarabyemeye, dore ko n'ubundi bwami bwo hirya no hino bwasigaye bwari buri kuza gusaba Kovani ko bagirana amasezerano y'amahoro bakemera kumubera abami b'abagaragu. Kovani we yarabaye umwami w'abami bose, yari yarahaye imbabazi ntabatere ngo abice cyangwa se abandi bose yarashoboye kuba yakwigarurira. Muri ako karere kagari bari batuyemo, kubera ko mu bihugu bimwe habaga hakonja ahandi hakaba hashyuha, ibisekuruza bakomokagamo n'imico yabarangaga bitandukanye, basaga nk'abarimo amoko batandukanye ku bibaranga, batandukanye ku masura. Mu by'ukuri uwabarebaga inyuma yabonaga ko bateye kimwe, nyamara uwari kubegera neza yahitaga abona imico n'uruhu rwabo akabona ko batandukanye n'abandi. Abakovani bari bafite uruhu rutandukanye n'urw'abarivati, kandi abarivati nabo bari bafite uruhu rutandukanye n'urw'abandi bose. Abakovani bo biyumvagamo abantu batandukanye n'abandi, bakomeye kandi bavukiye kuyobora isi. Kovani yanze gutoza, bami bagiranye amasezerano arabica, abasimbuza abasirikare be abari bo bamuhagararira muri ubwo bwami. Yababariye Rivati aramubwira ati guhera uyu munsi abasirikare banjye nibo bazajya bankorera mu bwami bwahoze ari ubwawe, ubu bukaba ari ubwanjye uhagarariye. Nibo bazaba bashinzwe umutekano w'ubwami bwahoze ari ubwawe. Ntibazaba bahakorera gusa nk'igisirikare cy'intambara, ahubwo bazagira inshingano nyinshi zifitanye isano n'ubucuruzi, imisoro, igenzurwa ry'imijyi n'ibikorwa byose bifatwa nk'ibishobora guhungabanya ubutegetsi. Abasirikare banjye bazarinda ibyambu, imihanda y'ingenzi n'inyubako z'ubuyobozi, kandi bazajya bamenya ibibera mu baturage kugira ngo hato hatabaho imyivumbagatanyo. Mu gihe hazaba hari abashaka guteza imivurungano cyangwa kuvuga amagambo yatuma abaturage bashyamirana n'ubutegetsi bwanjye, ni abasirikare banjye bazajya bafata iya mbere kugira ngo bakumire ibyo bibazo.
Ibyo byose Rivati ntiyari kubyanga na gato kuko ari guhita yicwa. Abasirikare bari basanzwe ari abarivati dore ko batambaraga kimwe n'abakovani kandi uruhu rwabo rukaba rwari rutandukanye mu kuntu basigaye badafite ububasha bwo gufata ibyemezo bikomeye cyangwa gukora ibikorwa byo mu rwego rwo hejuru mu mutekano w'igihugu. Bari bagizwe nk'abasekirite b'ubu barinda ibigo bikomeye cyangwa ibikorwa by'ubucuruzi by'abo basirikare bandi. Ntibashoboraga gukora ibikorwa bitemewe n'ubutegetsi bwa kovani bibwirije. Akazi kari gasigaye kari ko gucunga umutekano ku ngoro ya Rivati, gucunga umutekano w'ibirori bikomeye, imihango y'imbere mu ngoro cyangwa ibindi bikorwa bitabangamiraga inyungu za kovani. Bari basigaye ari abasirikare ku izina gusa. Bari bameze nk'intoki zifashe mu kiganza, ntacyo bakoraga bibwirije. Mu gihe abasirikare ba kovani bo bari nk'abami, bica bagakiza bagahemuka, kovani akaba atabahana, ahubwo akabashimira ko babikaga ubwoba bwinshi mu bwami babaga barigaruriye. Nk'abarivati bari barababariwe ntihagire umuntu wo muri bo wicwa, umwami wabo akagumaho. Kovani yabasabye kubyishyura umunsi ku wundi batanga imisoro. Umuntu wese wo hejuru y'imyaka 15 wo mu bwami bwa Rivati yagombaga kujya atanga umusoro w'uko ariho, agashimira ko atishwe. Ibyo akabikora buri cyumweru. Abasirikare b'abakovani bagombaga kuza gutura muri ubwo bwami kugira ngo bajye babona uko basoresha mu buryo bworoshye. Kovani rero atatangaza ko abaturage bifuzaga kwimukira muri Rivati bari babyemerewe kuko bwari ubwami bwe. Yifuzaga ko banahabyarira ubwoko bwabo bukiganza. Abasirikare ba kovani baraje bashinga ibigo bya gisirikare muri ubwo bwami. Abarivati bari bari muri iyo myanya y'ubuyobozi bwo hejuru ari nk'abagitifu na ba meya, basigaye ari nk'abamutwara sibo na ba mudugudu, bakemura utubazo tw'ubwumvikane buke twabaye mu baturage. Byaba bikomeye bakitabaza inzego zo hejuru cyangwa abasirikare b'abakovani. Byarushaho gukomera bakajya ku muyobozi w'ifasi cyangwa teritwari agafata umwanzuro wa nyuma. Kubera ko imisoro bayakaga umuntu ufite icyo gukora n'utagifite, byateje ubukene mu baturage. Abari hasi bashakisha imitungo ibashyiraho neza igendera mu misoro gusa. Aho ubukene bumariye kuzahaza bamwe, batangiye kujya bigurisha ku bakire bo mu bwami bwa kovani babaga baraje kwiturira muri ibyo bice bya Rivati. Kubera ko hari ahantu heza, hari ibyiza nyaburanga, ibibaya byiza, imisozi migufi, kandi hakaba ibihe byiza by'izuba n'imvura, bayimukiraga ku bwinshi. Bakwifuza ubutaka butuwemo n'undi, abasirikare babo bakamufasha kwimura muri Rivati wari utuyemo nta n'ingorane bamuhaye, hagaturamo uwo mukovani wabaguje. Iyo wabaga bahimukiye, ingabo za Rivati zabaga zibonye akazi ko gukora igisekirite zikarinda ingo zabo. Mu by'ukuri byatumaga Abarivati bakomeza kuba ubwoko buciriritse busuzuguritse bwo kujya bwubaha abakovani. Intego yari iri kugerwaho yashakaga ko abakovani baba abantu barenze abandi mu isi hose. Kubera ko abasirikare ba Rivati bari bagikora barinda umwami n'ibikorwa remezo gusa kimwe n'abasekirite b'ubu, umwami kovani yakekaga ko bashoboraga kwigumura bakarenga ku bwisanzure yari yarabahawe ugereranyije n'ubundi bwami yari yararimbuye. Muri ubwo bwami ho yari yarishe abana, abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu kandi baricwa. Abagabo bajyanwa mu kazi ko gucura intwaro, abandi bajya mu kuyobora amato. Abasirikare bamwe baramanikwa, abandi bagirwa abakozi bo mu ngo z'abo basirikare. Ibyo byatumye ubwami bwa Rivati burinda cyane ngo batazavaho bashaka kuzamura ijosi. Byasabaga abasirikare benshi bahoraho, babaga bari mu masoko, mu mihanda no ku mipaka bashaka imisoro. Guhora bambaye imyenda ya gisirikare kandi bafite intwaro byateraga abaturage ba Rivati ubwoba bwinshi, bigatuma badatekereza kwigomeka. Iyo hagiraga usuzugura cyangwa bakamwitonderaho ngo yatanze umusoro muke, yafatwaga nk'umuntu ushaka gusenya ubwami bw'abami bwa kovani. Uwo rero yabaga ari umwanzi w'ubwami, bahitaga bamutwara ku muyobozi mukuru w'abasirikare wo mu ifasi afatanyije n'umuyobozi wa politike w'ifasi, bakamwicira imbere ya rubanda. Umuturage yaboraga umusoro bakamwica. Ubukene bwica abaturage ba Rivati batangira gupfa umusubirizo. Rivati wari warahoze ari umwami yarasigaye ameze nk'intumwa isanzwe. Yarashinzwe kwakira abaturage be babaga bafite ibyifuzo bakamutakambira, n'abe yabakiza ingabo za kovani cyangwa bakemurira ibibazo. Ahubwo bikaba bivuze ko azafata urugendo akajyana amaturo menshi bidasanzwe kovani, akajya kumubingingira ngo adohore. Nawe yari yaracitse intege kuko kubona ibyo ahora ajyana buri gihe byabaga bigoye. Iyo yabaga agiye kumureba afite amaturo make barayafataga, bamwe mu basirikare be bakabishimishirizaho, bakabajyana mu byo bitaga arena, ibibuga bigari bimeze nka stade, bakabazirika ku biti, hakaza utwana duto tukabitorezaho kurasa imyambi nk'aho ari ibipimo, maze bakabica. Yabwiraga Rivati ati, nugarukana ubusa niwe uzagenzwa kuriya. Ibyifuzo by'abaturage bawe sinabyumva ku maboko masa. Kubera ko abo mu bwami bwa kovani bari abakiri yo hakurya na bamwe bimukiraga muri Rivati ari uko, iyo bifuzaga umucakara baguraga umwe mu muryango wananiwe kwishyura imisoro wabaga ugiye kumanikwa, abasigaye bakabaha amafaranga ahagije bakishyura amadeni. Abaguraga abantu ngo babakoreshe batangiye kurengera, aho kubajyana mu mirima yabo cyangwa se ngo babakoreshe akazi ko mu ngo zabo. Bamwe bakigurira abagore n'abakobwa beza cyane bakabondora bakajya babasambanya.
Umukobwa mwiza wo mu bwami bwa Rivati hari ubwo yabaga agowe, iyo umusirikare yamwifuzaga yashoboraga kongera imisoro y'iwabo kugira ngo bazayibure bahitamo kwigurisha. Bamwe babonaga bikabije aho kwigurisha bakiyahura. Ubwo buzima bubabaje nibwo na Sefu yakuriyemo. Iwabo bari abantu batunze, ariko kuko batangaga imisoro buri gihe baragiye barakena. Na Sefu yari afite amakuru ko umwana wo mu bwami bwa Rivati wajyaga mu gisirikare cya Kovani akemera kumukorera yari kuzajya ahabwa amafaranga menshi kandi akagirwa umukuru w'abasirikare bo mu ifasi cyangwa mu materitwari nk'atanu. Mu miyoborere yabo, ifasi yabaga ari igice kinini cy'ubutegetsi nk'uko wavuga intara cyangwa akarere kanini, ikaba igizwe na za teritwari nyinshi, kimwe n'uko akarere kaba kagabanyijemo imirenge myinshi. Buri teritwari yagiraga umuyobozi wayo, hakaba n'umutware w'umujyi. Umuyobozi w'ifasi yagiraga abamwungirije ku rwego rwo hasi, aribo bayoboraga amateritwari mu izina rye. Ubwo byari bivuze ko umusore wavuye mu Marivati akajya mu gisirikare cy'Abakovani, iyo yarangizaga ikosi yashoboraga kuba umuyobozi w'abasirikare bose bo muri teritwari. Ariko iyo yakomezaga kuzamuka mu mapeti, yashoboraga no kuyobora ifasi cyangwa akayobora umujyi munini. Uyu yajyanwaga mu gace k'iwabo akakayobora kugira ngo imisoro ajye ayisoresha bene wabo bazi neza. Nubwo ari kujya akoreshwa mu guhemukira bene wabo baka imisoro, byari gutuma arwana ku muryango we bwite akabishyurira umusoro kuko ari kubahembwa menshi. Abandi basore bangaga kujya mu gisirikare cya Kovani kuko babafataga nk'abanzi bakomeye cyane. Ikindi bari bazi ko mu kugaruka bazayobora bene wabo gusa bakabakandamiza, ndetse nibo bahitaga bahabwa akazi kenshi ko gusoresha ahantu hagari mu materitwari no mu mafasi, bagasoresha bene wabo ku kiboko giteye ubwoba. Abasore benshi bangaga kukijyamo bavuga bati aho gutabara abo mu rugo iwacu nkarwanya bene wacu bose, reka twese dupfire rimwe, n'ubundi n'umuntu ugiye mu gisirikare bamugira nk'igikoresho cyabo, nta rindi jambo bafite uretse guhembwa amafaranga gusa no kwitwa ngo ayoboye abandi basirikare. Na Sefu we yabwiye se, nyina na mushiki we ati ndagiye, ngiye mu gisirikare, bazampa icyubahiro bajye bampemba amafaranga menshi, nzajya ntanga imisoro yanyu yose, tutazageraho kubura yo gutanga hakaba hagira uwigurisha ku bakire ngo tubone yo kurya no gutanga iyo misoro hagati ya mama na mushiki wanjye, cyangwa ngo data azicwe nanjye nicwe tuzira kuburayo imisoro. Mushiki we yarabyanze, aramubwira ati nujya mu gisirikare uzasoresha ababyara bawe, uzasoresha bene wanyu bose, ifasi yose bazayiguha ujye ubabaza bene wacu gusa, nawe uziyanga kubera ko uzaba uri gukora ubugome, byihorere ubwo Imana yaradutanze ntabwo dukwiriye kubaho. Na Sefu yarabyanze ajya ku ikosi. Ku ikosi barabatozaga bakagerageza kubakoropa mu bitekerezo, bamwe bakagira ubwo bumva ko bene wabo ari abantu bakwiriye gukorera ubwami bw'abami bwa Kovani, cyane ko ngo bari barababariwe nta n'umwe wicishijwe inkota yo mu ntambara kuri bo. Uwo musirikare yazaga nta mpuhwe yumva ko akwiriye gushimisha Kovani. Na Sefu yakundaga umuryango we, ariko kwari ukuwutabara kwaba umwanzi wa bene wanyu bose. Yagiye mu ikosi yitwara neza, bituma ahabwa amahirwe yo gukorera irindi kosi ryisumbuyeho, yongezwa andi mezi 6. Yamaze umwaka wose, bituma arangiza afite ipeti rikomeye. Muri ayo mezi 6 ya nyuma yaje kumenyana n'umusore wo mu bwoko bw'Abakovani nyirizina wagaga cyane ihohoterwa ryakorerwaga Abarivati. Ibyo byatumye bibera inshuti zikomeye. Uwo nguwo niwe Beritani. Nyuma yo kurangiza ikosi, babemereye kujya gusura imiryango yabo, bakamara ukwezi kose mbere yo kujya mu nshingano. Beritani wamwikonderaga, aho kubanza kujya gusura umuryango we wabaga muri Kovani, yajyanye na Sefu wabo ngo anirebere mushiki we Tavi yavugaga ko ari mwiza. Bakigera mu rugo, bari basanze hari ayo makuru ateye agahinda. Beritani yajyanye se wa na Sefu ku muvuzi, acyagera kuko yari yambaye amapeti yamwemereraga kuyobora ifasi, kandi ari mwene wabo basirikare. Abari bamuvira mu nzira, umuvuzi yita ku murwayi we yihuse. Tavi yasigaye aganira na Sefu. Na Sefu arushaho guhangayika cyane yibaza uko ari kubohoza nyina. Mushiki we arafite ishingiro ngo ahite yanga Beritani akimubona yange no kumusohoza kuko ari kavukire mu Bakovani b'Abahemu. Nyamara yari inshuti ikomeye ya musaza we yungutse, nawe yanga ihohoterwa ryabakorerwaga. Tavi yabajije na Sefu ati tuvuge ko data ashobora gukira, ese uzajya wohereza abasirikare uzaba uyoboye baze kwishyuza abantu imisoro wica abayibuze kandi ari bene wacu? Nawe ati oya, kubera ko nzajya mpembwa amafaranga menshi, nzajya mfata iyo nagahembwe mu kwezi kumwe, nyagabanye bene wacu benshi bishyura imisoro y'ukwezi, azasigara abatunga we na data. Abazajya baba bagiye kwicwa kuko wenda nzajya mba ntarabageraho ngo mbahe imisoro, niba banzanira ngo mbice nzajya mbaha iminsi 2 gusa. Iyo minsi nzajya mbishurira imisoro yose yamara amezi menshi. Ndabizi bose ntibazayiwerera rimwe ku buryo bose bazakenera ko nyibatangira, kandi bigomba kuzaba mu ibanga ntihagire umuntu ubimenya. Uburyo bwanjye bwo kurwanirira igihugu navukiyemo nubwo gufasha bene wacu b'Abarivati bakeniye kurusha abandi mu ifasi nzaba nyoboye, nkabikorera mu gicucucucu cyo kurwanirira Kovani mu buryarya. Tavi yariruhukije aramubwira tuzanye imigambi myiza,
ndishimye cyane, ikibazo ni uko wakerewe, wakabaye waraje mbere y'uko batwara mama. Nawe ati nzamushaka aho ari hose, abamutwaye mbishyura amafaranga menshi, usaba Imana azaba akiri muzima gusa. Tavi yarishimye cyane, noneho yishimira ko yagiye mu gisirikare. Na Sefu aramubwiye ati Bertani nawe azahabwa ifasi yo kuyobora, azaba ahagarariye abasirikare benshi cyane, azamfasha kubohoza mama, kandi yemeye ko 1/2 cy'amafaranga azajya ahembwa azajya yafashisha bene wacu b'abarivati bakennye bakabona umusoro. Yakomeje amubwira umubano wabo, amubwira uko amubaye hafi bari mu ikosi n'ibindi. Tavia yamubwiye ibinyuranye n'ibyo yari yiteze. Nk'umuntu yarabwiye ko Bertani yakundaga wo mu bwoko bwabo, akaba yarakomeje kubafasha. Yumvaga ko yatuma Tavia amuvuga neza akamwishimira, bakongera guhura none akamusuhuza amwishimiye cyane. Nyamara yaramubwiye ati iyo mba mbishoboye abasirikare bose b'Abakovani nabicira rimwe ntihagire usigaraho kubara inkuru, kuko bamaze kutwicamo benshi kandi baracyakomeje. Nari mpangayikishijwe nuko nawe uzaba umufatanyabikorwa mu bwicanyi. Yikije umutima araceceka. Musaza we yarababaye, aramubaza ati nanjye na Bertani watwica? Umukobwa wongeye kwitsa umutima ntiyamusubiza icyo kibazo. Bamaze iminsi baraho, abasirikare bo muri ako gace baza kumuha icyubahiro kuko byanga bikunda ashoboraga guhabwa iyo fasi akaba umukuru wabo. Gusa umusirikare ukuriye abandi mu ifasi yabaga atandukanye n'umuyobozi w'ifasi, kimwe n'uko umuntu uhagarariye abasirikare mu ntara ataba ari guverineri, bo bakoranaga bya hafi. Uwo muyobozi yamutumyeho ngo bahure baganire basangire abamumenye. Na Sefu nawe amutuma ati nzaza data nakira, ubu ngubu ararwaye, nzaza nka nyuma y'icyumweru. Uwo muyobozi wa politiki yari afite ububasha bwo gutegeka ingabo zose, yashoboraga guhana cyangwa gusimbuza umuyobozi w'ingabo zose zo mu ifasi mu gihe habaye amakosa. Icyakora na Sefu byari byanditswe mu mategeko y'ibwami ko uwo mwanya ari uwe, ntibyari ngombwa ko umuyobozi abyemera. Se wa Tavia na Sefu yarinze akira Bertani amuri iruhande ataza no kubareba. Ahamugaruriye, na Sefu yabasabye ko bajya gusura umuyobozi w'ifasi. Bertani yagiye yishimye kuko yari kumwe na Tavia, bakagenda amuganiriza nubwo bwose Tavia yavugaga amagambo make kuko yari akiri kumwishisha. Bakigerayo, uwo muyobozi witwaga Rantara akaba yari afite abagore 3, akibona Tavia yarabije indimi. Yifuje ko yamubera inshoreke. Yaranishimye cyane kuko bari bazanye na Bertani mwene wabo, nawe wari ugiye kuba umuyobozi ukuriye ingabo mu yindi fasi. Bagiye gutaha, yabaye impano nyinshi cyane, asigara ategura uko yari kubana na Tavia kandi atigeze abibabwira. We yumvaga ko izo mpano atanze ari izo kubateguza ko umukobwa azamutwara, nyamara ntibigeze babimenya. Bakigera mu rugo, babonye abasirikare bavuye kuri Rantaro babagezeho. Abo basirikare nta soni, babanje kubaha icyubahiro kibakwiriye kuko babarushaga amapeti, bahita bavuga ikibagenza. Bababwiye ko Tavia bazagaruka kumujyana mu minsi 2 akaba umugore wa Rantaro, kuko ngo ari yamukunze, yanabahaye impano zinganya agaciro nawe, ko rero agomba kuba yitegura ntihagire n'irindi jambo bavuga. Bamaze kubivuga ntihagire n'irindi jambo bavuga, ntibanategereza ko bagira icyo babivugaho. Rantaro yarakomeye cyane mu ifasi ye, yararenze kurusha umusirikare uwo ari we wese, nubwo ari kuba afite ayahe mapeti, apfa kuba yarabaga mu ifasi ye gusa. Ikindi, na Sefu na Bertani bari bagiciriritse, kuko kuba bari bemerewe guhabwa iyo myanya ntibari bakayihawe bya nyabyo, bari bagitegereje ko ukwezi kurangira bakayihabwa. Rantaro yifuje kumufatirana rero atarahabwa ububasha runaka. Abo basirikare ba Rantaro bamaze kugenda, Tavia yaraturitse ararira avuga ko atakwemera kumubera umugore. Na Sefu nawe yamubwiye ko atabyemera, ariko ntiyamubwira ko yari kumutabara. Bertani mu mutima yaramwenyuye, yibutse ko ari mu bwoko bwa Kovani. Abwira na Sefu ati nta muyobozi w'ifasi wemerewe kuvogera indi. Iyo umukovani nyirizina afite umugore, nta muntu n'umwe wamumwambura. Simvuze ngahita umugore wanjye ngo nuko gusa namukunze. Na Sefu, wowe nubwo ukomeye mu gihe uri muri vati, undi muyobozi wo hejuru yemerewe kuguhohotera kandi akakurusha kumva imbere ya Kovani mu gihe mwaba mugiye kurega, nubwo ari waba uri mu makosa. Rero ntibyabuza Rantaro gutwara mushiki wawe Tavia mu gihe cyose yaba akiri muri iyi fasi. Aho wamuhungishiriza hose muri iki gihugu cya Revate, ashobora kumushakisha akamubona nubwo yaba ari mu yindi fasi ya kure. Ntabwo nyiri iyo fasi yamwimana kandi ari muri Vati. Abakovani ubwabo barakundana, barashyigikirana, bakuviraho indimwe rwose, mushiki wawe akabura ubuhungiro. Kugira ngo abone amahoro rero, nuko namujyana Kovani iwacu mu rugo, akaba ari kumwe n'abashiki banjye kandi bikitwa ko ari umukunzi wanjye. Ibyo bizatuma Rantaro atabona uko amugeraho, azaba iwacu arinzwe, kuko Rantaro ntazambuka igihugu ngo aze guhohotera umugore w'umukovani mugenzi we. Njye sinahisha ko ubwiza bwe nanjye bwankuruye, nakwishimira ko ambera umugore, ariko byasaba ko abyihitiramo. Tavia nabyo yashatse kubyanga kuko yaramaze kugirira abakovani bose urwango rukomeye. Abakovani babafataga nk'abantu batigeze, batagira kandi batazagira agaciro na rimwe mu buzima. Nyamara ibi birarutana, yemeye guhungira Kovani akajya kuba iwabo wa Bertani, ndetse Bertani yanamwijyaniyeyo
kuko ntawe ari kubatangira kandi ari umusirikare ukomeye w'umukovani. Yageze iwabo babwira ko ari umukunzi we ko ashaka ko aba habaye kugira ngo batazamumutwara. Akimugeze iwabo bashiki be baramwishimiye cyane kuko ari agakobwa keza gashimishije mu kukareba. Nawe yarabizi ko ahungiye iw'abandi yagombaga kwitwararika, urwango yarabafitiye ntarugaragaze. Na Sefu yohereje intumwa kuri Rantaro aramubwira ati abasirikare bawe banze kumbasobanurira neza. Umusore twazanye iwawe niwe ukundana na mushiki wanjye. Data yaramumwemereye nanjye ndabyemera. Ni umukovani mugenzi wawe niwamutwarira umugore. Ndetse kugira ngo byorohe yahisemo kumuhungana. Ubu ari kovani iwabo wa Beritani. Iminsi 2 nishira niwe wohereza abasirikare bawe kuko nawe bari buhasange. Rantaro yarababaye anicuza icyatumye atamushyiraho abasirikare bo kumurinda. Gusa nta kundi yari kubigenza, ntiyari kurwana ngo bikunde, bari bamujyanyeho amategeko yatari kugera. Icyakora kuko na Sefu yari kuba umusirikare uhagarariye abandi bo muri iyo fasi, Rantaro wari umurakariye yumvaga atazabura ukamufatisha akamuhemukira. Nabo barirataga bakarengera, yumvaga ko kugenda agatanga itegeko ngo uyu mukobwa agume hano nzaza kumutwara biratuma atagenda ntagire ahandi ajya, ubwo akagira ubwoba akagumaho. Batekerezaga ko naho yahungira muri vati ntiyari guhungira ku mukovana hariho hose, kandi ku wundi muri vati mugenzi we byabaga byoroshye ko bose bahohoterwa. Icyo cyizere yari afite cyari kimutengushye ubwacyo. Beritani na Sefu bari bamaze ibyumweru 2 gusa bavuye ku ikosi, bategereje ko ukwezi kurangira bakajya mu nshingano. Muri ibyo byumweru 2 byari bisigaye, Beritani yagumye iwabo ngo abatereta Tavia wenda yemere kumubera umugore. Mu gitondo bashiki be 2 bamwitagaho, umwe akamutegurira ameza, undi akamushyira amazi mu bwogero, bagasangira bamuganiriza bakamutembereza kandi bagakinana imikino itandukanye. Nyuma y'iminsi 2 Beritani yabwiye Tavia ati gukomeza kukubona bintera kugukunda kurushaho. Nakunze cyane musaza we nkimubona kuko ari intwari akaba umunyamico myiza. Tukiri ku ikosi nari neremeye kuzakora buri kimwe kubwe kuko niyo nshuti nigeza mu buzima bwanjye. Yajyaga kumbwira yahoraga avuga ko agukunda. Nari ngufitiye urukumbuzi rwinshi narakubona. Sinari nzi ko ninkubona bizagenda bitya ngo ngukunde kurushaho. Nukuri nifuza ko bibi byanyabyo tugakundana, igihe cyazagera ubishaka tukabana. Byazatuma iwacu babona ko nababeshyaga kuko nababwiye ko uri umukunzi wanjye. Tavia yaramubwiye ati mige mbitekerezeho nzagusubiza. Hashize icyumweru na Sefu yagiye kovana ajyanywe no kureba mushiki we. Ahageze Beritani yamwakiranye urugwiro amwereka biwabo. Bari basanzwe bamuzi ku izina, bazi ko ari musaza wa Tavia, akaba inshuti ikomeye cyane ndetse ya mbere ya Beritani. Yaje yisanga nk'umwana mu rugo kuko Beritani yamuvugaga ibigwi buri munsi. Mu gihe harakiriyo na Sefu yagize umwanya wo kuganira na Tavia ari bonyine. Tavia yari aramubwira ati Beritani arankunda ariko simukunda. Sinifuza kuzabana n'umukovano uwo ari we wese kuko bose mbashyira mu gatebo kamwe. Na Sefu ati kandi Beritani atandukanye nabo, yambereye inshuti, yavuje data, yaragutabaye, akunda ubwoko bwacu, azadufasha kubohoza mama, kuki utamukunda? Tavia ati sinzigera mbana nawe. Ntabwo kubana nawe byaba ari inyishu y'ibyo yadukoreye, kandi nakomeza kumbwira ko ankunda nawe ukamatiriza kubana nawe nziyahura bigera inzira. Na Sefu ati ntukavuga ibyo bintu byo kwiyahura ngo bihoze mu kanwa kawe bitazagutera n'umwako. Sinifuza ko wiyahura kandi sinaguhatira ibitakurimo. Ugumye hano mpabwe inshingano, nzagushakira ahandi hari umutekano wahungira, wenda uzagera aho ubona umusore umutima wawe wishimira. Na Sefu yagize n'umwanya wihariye wo kuganira na Beritani. Beritani amubwira ko yakora buri kimwe kugira ngo abane na Tavia. Yaramubwiye ati Tavia ndamukunda cyane, nzamurinda uko bikwiriye nkurinda imboni y'ijisho. Icyiza ni uko iwacu nabo bamukunze, bashiki banjye bamubereye nk'abaja, bamukorera icyo ashaka cyose kuko bamwubaha nka muramukazi wabo, akaba umukunzi w'umusirikare ukomeye. Ni ukuvuga njyewe bashiki banjye baranyubaha bikomeye, byabaye akarusho ngiye mu gisirikare. Uko banyubaha ni nako bubaha Tavia. Mbikubwiye atari uko kwiyemeraho, ahubwo no kugira ngo wumve ko ari mu maboko meza, yaba ari mu maboko meza kurusha aramutse ankunze akemera ko tubana. Ibyo Beritani yabwiraga na Sefu na Tavia yari yabimubwiye, bituma abwira Beritani ati uzakomeze umwiteho, wenda bizatuma kwiyumvamo agukunde. Nakwishima akubereye umugore abikuye ku mutima, nta gahato karimo. Nanjye nzakora uko nshoboye mbumwumvisha. Ikindi muzamwereke ko mukunda mu bwoko bwacu kandi ko mubabazwa n'akarengane bakorerwa, bizatuma biyumvamo kurushaho. Ntuzatekereze ko byoroshye kuba yita gukunda akakwimariramo ukaba mu bwoko bwanyu bahemukiye bene wacu benshi barapfa. Yabashyize mu gatebo kamwe mwese abafata nk'abanzi bacu. Rwose uzabigenze gake ndabizi bizakunda. Baraganiriye araharara buke arataha. Nyuma y'icyumweru Kovani ubwo yohereje inzandiko zikaba kopi ze zari yohereje abayobozi bo mu mafasi yaraboherejemo. Na Sefu yagizwe umukuru w'abasirikare bo mu ifasi y'iwabo kavukire
aho Rantaro wahombye akabura mushiki we yarayoboye, kandi yaramutegereje cyane ashaka kumwimuraho ngo nuko yahungishije mushiki we. Niko we yabyumvaga, yumvaga ko yashatse kumurwanya. Beritani we bamuhaye urwandiko ruvuga ko agomba gukorera mu bwami bwe kuko abasirikare bari muri Rivati bari bahagije. Yahawe inshingano iwabo mu bwami bwa Kovani, aba umuyobozi w'ifasi yavukagamo. Byari na byiza kuko ari gukomeza kurinda uwo mukobwa bari barahungishirije. Ho ntibasoreshaga abaturage, byabaga ari ibindi bikorwa bisanzwe bya gisirikare. Aho batangire gusoza inshingano zabo bari mu bihugu bitandukanye, nubwo umwami yari umwe ari Kovani, Beritani yazaga buri munsi aje kureba Taviya ngo baganire. Nesefu wari umaze kwemezwa nk'umuntu ukomeye, yaraperereje amenya aho nyine yagurishirijwe. Ni umujenerali wari waramutwaye ayobora ifasi yahanaga imbibi n'iyabo. Yari yaramwiguriye kugira ngo abasirikare bamurindaga bajye bamwishimishirizaho nk'uko byagendaga ku bandi bakobwa babaga baraguze. Nesefu akibimenya yagiyeyo ngo abishyure bamumuhe, barabyanga banga no kumumwereka. Yakomeje kubinginga, bageze aho bamwubahira ipeti yari afite, bajya kumuhuza nawe ngo amusohoze. Mama we akimubona yararize cyane, yaramukumbuye. Yamubwiye agahinda ahuraga nako, Nesefu akumvise ajya kwitera inkota ku mutima. Mama we yarakubitwaga, agafatwa ku ngufu, kandi bigakorwa n'abagabo benshi. Yarwara bakamuvura, ibikorwa bigakomeza. Ko umukobwa we Taviya yari mwiza, niko nawe yari mwiza nubwo yari akuze. Imyaka 43 yari afite ntiyari myinshi cyane. Yari yarashakanye 17, umwana we wa mbere amubyara ku myaka 18. Kuko akigera muri icyo kigo cya gisirikare babanje kumufata neza, bakamugaburira neza, yaragiye umugore mwiza, batangira kumuhohotera rukagaruye kabiri. Yari yuzuye imibyimbe, agezeho kwiyakira akareka bagakora ibyo bashaka byose, kuko yarwanaga bakamwangiza kurushaho. Nesefu yamusezeranyije ko azahamukura nubwo atarazi inzira bizacamo. Bari banze ko abishyura bamuguze ngo yakube kabiri, kandi ntiyari guhita ashoza intambara. Ntiyari no guhita abona abasirikare bamushyigikira muri uwo mugambi kuko ari umurivati. Nubwo bwose yari umusirikare ukomeye, ntibyari gukuraho uwo ari we. Yari akeneye kugenda akabitekerezaho neza, agashaka uko azahamukura adateje akaduruvayo. Yabiganirije hose, aramubwira ati nyuko yabaye igitambo, ariko nizeye ko igihe kizagera akava mu maboko y'abamuguze. Wishaka kubikora ubanje kurwana kuko waburwanyije Kovani kandi ntiwamunesha. Beritani na Nesefu bagihabwa amabaruwa, bagiye mu kazi bari bahawe, babanza kumara icyumweru bakarimo. Mu mpera zacyo, Beritani yagiye iwabo. Yafashe umwanya aganiriza Taviya, mubaza niba arafashe umwanzuro ngo amuhe igisubizo niba amukunda, yanakwemera kumubera umugore. Taviya nabwo yamuhaye indi minsi, ati ndacyabitekerezaho, nzagusubiza ugarutse. Beritani ati niki nakora ngo nkunde, ko mbibona kutankunda, ukomeje kuncisha hirya no hino. Ese kumbwira ngo uzabitekerezaho si igisubizo cyo kugira ngo ntuze nkomeze kugira icyizere kandi nta gihari? Mbwira niki nakora, nakora iki ngo nkunde byanyabyo? Icyo ari cyo cyose nagikora ku bwawe. Umukobwa aramwenyura amubwira ati niba wakora buri kimwe ku bwanjye, fatanya na musaza wanjye mukure mama mu maboko y'uriya mujenerali wamuguze, mubikore vuba, niba ngombwa ko njye nawe dukora ubukwe azabutahe. Beritani yarazi neza ko ibyo amusabye bigoye. Yihagaze aramubwira ati niba uzemera kumbera umugore ari uko avuyeyo, ndabigusezeranyije, nzagaruka mu maso yawe ndi kumwe na nyoko. Bukiye mu gitondo, Nesefu wari uzi ko Beritani yafashe akaruhuko akajya iwabo, yagiye kumusura ngo anarebe mushiki we. Yagezeho hakiri kare saa 12:30 zo mu gitondo kuko yavuye iwe saa 8 z'ijoro. Umunsi wose yifuzaga ko bamumarana, akabona ko aragarutse Rivati, agasubira mu nshingano ze kuko arabizi neza ko agakosa gato yari gukora kari gutuma ataramugendaho. Yabaye aganira na Beritani mu gihe abandi bo bari bakiryamiye. Mu masaha ya saa 9 abandi barabyutse, bashiki ba Beritani baza kumusoza bamwishimiye cyane, babazanira n'ibyo kurya bya mu gitondo. Byageze saa 4, Nesefu arabaza ati mushiki wanjye yaba yamenye ko nageze aha akaba ataraza kunsuhuza ya masaha yose ashize. Abo bakobwa bamubwiye ko yaryamiriye, ko yari yatinze kuko yaganiraga na Beritani. Beritani yahise abwira Nesefu ati twaganiraga ko nzagufasha gukura nyoko hariya hantu. Byamushimishije bituma yemera ko tuganira. Nubwa mbere twavugana umwanya munini, ariko siniyumvisha uko yaryamira akagera saa 4. Yagiye kumwirebera mubura mu cyumba. Yabajije bashiki bahari, bamubwira ko batahazi. Yategetse ko bamushakira hose bamubura burundu. Bashiki be yakomeje kubahatiriza babaza ahari, bakomeza kuvuga ko batahazi, abacisha minshi kuko bari bategetswe kuba bahazi uko byagenda kose. Bakomeje kumubura, aburuka bigenza bibwira Nesefu. Nesefu yanze kwemera ko yaba yabuze, yibuka amagambo yamubwiraga yuko aho kubana na Beritani yakwiyahura, kandi na Beritani yari yaramubwiye ko yakora buri kimwe cyose ngo babane. Yaribajije ati ubuse yaba yiyahuye cyangwa Beritani yamwishe kuko yanze kumukunda. Yabwiye Beritani ati nshaka mushiki wanjye, ndamushaka ntarindi jambo nshaka kumva. Beritani yasabye ko ashakirwa mu baturanyi nabwo arabura. Nesefu yaramubwiye ati niba araho yagiye reka ngume hano ndahava mubonye, ndamutegereza mpaka. Beritani ati ntundakarire, mushiki wawe ntacyo namugize.
na Sefu ati washatse kumufata ku ngufu araguhunga, wamubwiye ko umukunda ntiyahita abikwemerera kuko ari igihe kitari cyakageze, umushyiraho iterabwoba, warabimbwiye ngo wakora buri kimwe kugira ngo mubane, mbwira n'icyo wakoze, yaguhakaniye uramwica, mbwira byagenze bite, ko ari wowe mwavuganye mbere y'uko aryama nk'uko bashiki bawe babivuze, wamujugunye he niwe wamwishe, nyereka umurambo we. Bertana turi gucanganyukirwa, uri kugenda uvuga amagambo menshi atariyo, gerageza utuze, urabizi sinakwica umukobwa nkunda w'inshuti yanjye. na Sefu ati none ari he? Bertana ati witekereze ibyo uri gutekereza byose, ahubwo dukomeze dushakishe, ngwino nawe umfashe. Bakomeje gushakira hose umukobwa abura burundu. na Sefu watinyaga guteza akaduruvayo yaragiye kugateza agahera iwabo wa Bertane. Guteza akaduruvayo byahanishwaga igihano cyo kwicwa ku karubanda, nyamara yumvaga agomba kubikora. Kwihanganira uko nyina yarabayeho, bene wabo na mushiki wari uboze yarabirambiwe. Yabanje gutuza, ibuka ko ari mu bwami nyirizina bwa Kovani, ko wari umurivati, kandi ko guteza akaduruvayo byahanishwaga urupfu rwihose. Yubitse umutwe mu maguru arakaye kandi ababaye, ngatekereza gato ku buryo bwiza ari kubikoramo. Dusoreje igice cya mbere. Igice cya kabiri atekereza ko kirazamo iki? Tubwira uko ubyumva muri comment niba ukumbuye inkuru nk'izi zivuga iby'ibwami. Igice cya kabiri kiri hafi, nyaboneka ntikigucike. Niba utarakora subscribe, uyu ni wo mwanya mwiza kugira ngo dukomeze kubana muri iyi nkuru dutangiye. Naho ubutaha.